ntaga nubwo uba wiri ukora iyo mirimo yose ugera mu buriro ngo uvuge ngo mfango mfinyuma ngo ngewe ndinanire oya cyangwa tutabyaranye nzakomeza kugukunda nateshutse ku nshingano zanjye ngo nimbirengeho Imana izabimpanire ndetse reka mbabwire izo ndahiro ndavuga ko nahohotewe ariko mu by'ukuri harimo abagore babyungukiyemo ariko hari n'abagabo babihomboyemo akiri mutima w'urugo ariko ndashimira Imana ko abagore benshi uyu munsi bafite imitekerereze nk'iya Mpano Good bafite n'imitekerereze nk'iy'abandi bagore bazi ko umugore ari umunyarukundo umugore ni umunyampuhwe sha ngomba kuzamwitunga ahubwo ikibazo kumva bagenda kwiyamye ari umudamu ngo nundi munsi ngo suko iwacu tubaho ngo wanzanye ngo nkomeze utya ngo wambonye nkuzi. Nshuti bakunzi ba Mama Mignone Official, amahoro y'Imana nabane namwe. Uyu munsi ndi hamwe n'abatumirwa, harimo abamama beza cyane, Mpano Good, Vestine, ndagusuhuje. Mwakoze cyane. Amahoro y'Imana nabane namwe. Namwe kandi muhorane. Ndagusuhuje nawe, watwibwira ni ngombwa yuko nkomeza mbavuga? Murakoze kunyakira mu kiganiro cya Mpano Good. Nitwa Tuyishime Vestine. Twari twishimiye kwitabira iki kiganiro cya Mama Mignone Official. Turishimye, murakoze cyane. Murakoze cyane. Ngewe uyu munsi hari ikintu kimwe ngiye kubaganiriza kandi ndababaza. Nkunda kuvuga ku umuryango mwiza, umuryango wishimye, umuryango uri mu rukundo ruzira uburyarya, umuryango uri mu rukundo ruzira mbereka. Niko se babyeyi beza. Iyo bavuze umuryango wumva iki Impano? Iyo bavuze umuryango numva umugabo, umudamu n'abana mu gihe Uwiteka yabahaye umugisha wo kubagira. Yego. Weho ubyumva gute? Umuryango, iyo bavuze umuryango mba numva ko bavuze urugo rufite amahoro, rufite urukundo. Bagomba guha urubyaro rwabo uburere bwiza. Yego. Uwo muryango udafite urukundo ntabwo waba umuryango. Umuryango reka mbibasobanurire, umuryango ubundi umuryango, ishingiro ry'umuryango n'umugabo n'umugore. Iyo bagiriwe umugisha bahabwa urubyaro nk'uko Mpano Good yarabivuze. Ariko n'urugo rutabonetse mu rubyaro biba ari umuryango, kuko umuryango n'umugabo n'umugore, hanyuma ibindi byose biza ari inyongera. Babandi bose bo ku ruhande, abo baza bakuru bawe, barumuna bawe, n'umuryango ugushamikiyeho ariko si umuryango wawe. Hanyuma kuri uyu munsi ikintu nashakaga kugira ngo tuganireho, nagira ngo mbabwire ngo uyu munsi dufite ibibazo biri mu muryango kandi bigaragara. Urareba ugasanga ababyeyi barimo baravuga bati abana baratunaniye. Iyo muvuga uburere bw'abana mubibona gute mwebwe nk'abamama muri kureba umuryango wo hanze ahangaha? Ese abana nibo bananiranye, n'ababyeyi batari gutanga uburere? Ikibazo mubona ni ikihe mu by'ukuri? Ese n'ababyeyi babiri badakundanye noneho bigatuma abana babo bananirana? Ikibazo ni ikihe mu by'ukuri? Murakoze. Icyo kibazo ni cyiza cyane, nanjye nari ngifiteho amatsiko ariko ngifite n'igisubizo. Mbona ababyeyi bombi impamvu abana ukabona abana bari mu muhanda, urabona nk'umubyeyi umugore n'umugabo baba bakeneye kuba bagira ikiganiro cy'uko abana babo bazabaho, uko bari burye, uko bari bwige, uko bari batangire mituweli. None Mama Mignone, umubyeyi atashye saa sita z'ijoro, mama w'umwana witwa umubyeyi, kuko mba numva papa na mama hari ukuntu baba bari kuvugana, ariko nkumva mama aravuze ati burya urugo ni umugore. None umubyeyi w'umugore nawe agiye mu kabari, ntazi ko abana bari burye, ntazi ko bari bukarabe. Mbese uwo mwana azakurana ubuhe burere? Umwana azakura abona uruhe rukundo? Ni iki kizatuma umwana aba mu rugo? Nicyo ujya kubona ukabona umwana agize imyumvire hanze, nibwo umwana aretse ishuri akananirana akajya mu muhanda. Urakoze cyane, ukomeje ku bagore bajya mu kabari. Ndagira ngo aka kantu Mpano akatubwireho, kuko uyu munsi dufite abagore bameze nk'aho bananiye abagabo completely.
ukabona umugore umva ntazi iby'urugo ntazi iki hano weho aba bagore jya uhura nabo. yego kandi mu by'ukuri njye n'impamvu mpura nabo nuko ahantu ntuye ndi umuyobozi n'ubundi w'abadamu. Rero tugire ubuntu, dufite ikibazo gikomeye cyane ko abadamu bafashe uburinganire bagashaka kubuzamura hejuru y'abagabo babo. Bakumva ko kuko havuze itegeko ry'uko tugomba kuba uburinganire, abantu bagomba kuringanira, ko umugabo n'umugore bangana, bakumva yuko ninkora ikosa umugabo wanje akaza nk'unkosora ndajya kumurega, ndavuga ko nahohotewe. Ariko mu by'ukuri harimo abagore babyungukiyemo, ariko hari n'abagabo babihomboyemo. Iki kintu cy'uburinganire abagore babyungukiyemo, bamwe batotezwaga kuko n'ubundi hariho part 2, hariho ibice bibiri. Hariho n'ubundi ingo zabaga mu mahoro zihuje kandi zumvikanye zinashyize hamwe, hakabaho n'izindi ngo ziba mu makimbirane. Ibyo rero mbona ngiye bitazanareka kubaho. Noneho rero ikibazo gihari mu ngo kugeza ubu nuko umugabo ajya mu kabara agafata icupa n'umugore akagenda akamwicara iruhande akarifata. Ngemerutse gukorana ikiganiro n'umudamu twicaye turimo turi kuganira, mubaza ibibazo bitatu, harangije arambwira ngo ngiye ngo umugabo wanjye ngo yaza asambaza iki. Ndamubwira nivuze ngo ngiye ngo niba ngo umugabo wanjye ngo yanciye inyuma, ngo amaze kunca inyuma ngo ndabimenye, ngo ni itangazo namutangarije ko nzamubera umugore mubi ngo kugeza mpfuye. Bibiliya ari ikintu bivugaho, ariko n'abatubanjirije ari ikintu babitubwiragaho. Umugore ni umutima w'urugo, yego, umugabo akaba umutwe w'urugo, agatekerereza urugo. Rero nkongera nkabwira abankurikiye cyane cyane abamama, nimusigeho. Yego, umumama niwe wubaka urugo. Bibiliya ibivuga neza mu migani, iravuga ngo umugore w'imico myiza wamukurahe. Yego, ngo azinduka kare cyane mu gitondo, ngo akitegereza umurima, ngo akawutereshamo inzabibu nziza, adasiganye, ngo ategeka ngo abaja n'abagaragu ngo ibyo bakora. Dukumva yego, umugore azinduka kare, urumva asiga umugabo mu buriri, akabwira abari kukira inka, abari bukubure, abari bujyana abana ku ishuri, agahindukira akitegereza n'umurima umugabo yaguze, akawutereshamo urutoki, akavuga ati mugire gutya, wakaza gutanga raporo hehe kuri nyururugo ku mutware. None Bibiliya ikatubwira ngo nubwo biba bimeze gutyo, ngo na nijoro ntabwo itabaza rye rizima. Yego, itabaza rero ni hahandi mu cyumba, ni ya meza ya gatatu ujya wigisha. Ntaga nubwo uba wiri ukora iyo mirimo yose, ugera mu buriro ngo uvuge ngo mfango mfinyuma ngo ngewe ndinanire. Oya, umugabo ni umutwe w'urugo, urakora kandi ugasigaza imbaraga z'icyo gikorwa. Kuko iwanyu wararyaga, iwanyu wanywaga igikoma, ikintu se cyakuzanye ni iki? Yego, nukuza ukagandukira umugabo, warangiza ukogerekaho imirimo y'imbaraga. Kandi igihe mugenzi wawe ateshutse ku nshingano, ku isezerano mwasezeranye, ntabwo numva ko ikintu wamwitura ari uko nawe wabikora cyangwa ukagambirira kumubera umugore mubi. Yego, ijambo ry'Imana riravuga ngo wasiwe ugushije ishyano, ngo kuko umanukiwe n'umugabo mubi. Yego, ngo kandi uwo mugabo azanye ubukana. Bivuze ngo Satani yaje gusenya, ntago yaje kubaka. ni ukuri, yaje gutandukanya abantu bari bahuje, bari umujyi umwe. Niba mugenzi wawe aguciye inyuma cyangwa ateshutse gato, ntabwo ari inkuru. Amambere wagize ucyaha, njye byandika mu mafilime nandika, ugasanga mu by'ukuri umugabo yaragarutse, yanaciye bugufi, ababajwe n'icyaha yakoze, ahubwo agahita asanga mugenzi we, agasanga umugore yaratumbagiye cyane kurenzaho, niwe utangiye. Rero nkavuga ngo nimugabanye. inshuro nyinshi iyo umugabo yagarutse, umugore aba yatangiye. Ubugiriwe amahirwe ko umugabo agarutse, uba ugomba kumuganiriza no kuvuga ati eske wundi umugabo yampoye kuki yandutishije uriya akajya muri lodge, eske nsasa neza, ntegura ifunguro nk'uko rikwiye, ese niba n'ubukene bwateye urugo
ibibonetse bidateguranye ubuhanga, niba akunda inyama sibonetse, niba akunda ifiriti ntibonetse, niba akunda kujya potaje mu gitondo ntibibonetse. Ese muganiriza neza? yego Bibiliya ivuga ngo umugore ijambo ryiza ni mugenzi w'Imana. Ndakeka umugabo muramutse yinanura akavuga ati sheri nta kantu, akavuga ati mutware wanjye urabizi ko ibi bihe byagenze nabi ariko se nguhe n'agakoma. Nukuri ubimubwiye mu maso yawe hakeye ufite impuhwe, aravuga ati umugore ni ingira, umugore ni umunyampuhwe sha, ngomba kuzamwitunga. Mm. Ahubwo ikibazo kumva bagenda kwiyamye ari umudamu ngo n'undi munsi ngo suko iwacu tubaho, ngo wanzanye ngo nkomeze utya, ngo wambonye nkuzi kandi ntabwo namenyereye amenyo iwawe. Kandi Utwo ni utugambo abagore bakunda gukoresha. barasezeranye ngo tubyaye cyangwa tutabyaranye nzakomeza kugukunda nateshutse ku nshingano zanjye, ngo nimbirengeho Imana izabimpanire. Ndetse reka mbabwire izo ndahiro abagore mwabagabo mwiyo myaka umwikurure mwumva muri kwikurura imigisha izabagaruka. Niba warasezeranije umuntu, urugo rwubakwa n'urukundo. Yego. Urukundo rurangwa n'imbabazi. Yego. Urukundo rurangwa no guca bugufi. Yego. Nuca bugufi uzashyirwa hejuru na wa muntu Hallelujah. waciriye bugufi. Ko nukuri. Kandi azahora ko avuga ati nubwo uyu muntu ari kunshukisha 50,000 dufite ubukene, umugabo wanjye iyo akore 500 arayazana. Mwabagabo mwe, mwabagore mwe, urugo rwubakwa no mbabarira, urugo rwubakwa no guca bugufi. Niba wa mugore ufite akazi ntaga bivuze ko ugomba kugategekesha uwo mwashakanye. Ibibazo byose ngo ni ubikemura wumve ko wakambara ipataro wagakenyera igitenge. No, nta nari mu mugore azigera b'umugabo. Ntabwo umugore azaba umugabo. Umugabo ni umutwe, umugore akaba umutima cyane rwose. Rero abagore bajya mu kabari ni ikinegu, kuko bituma abana babyaye bakurana iyo mico. Ukabona umugore arashoreranye n'umwana, ukabona ba bakobwa batangiye gupfundura amabere, arageze igihe uri bumwicaze ukamubwira ati mwana wanjye gahunda kujya mu mihango bigenda gutya, irinde gutya, urabimubwira ute se waraye mu kabari nawe baraye bagucurika hari. Rero icyo narenzaho kuri ibyo nuko urugo rurimo kubahana no gucanirana bugufi, rurangwa n'amahoro. Niwo muryango mwiza kandi ushoboye ukaba unaboneye. Murakoze cyane Mpano Good, ndagushimiye by'umwihariko. Ubundi ndashimira Imana ko ijya impa inshuti zizubwenge. Ngewe nakundanye n'umugore uramuka avuga ngo umugabo najye mu kabari nzamusangamo twicarane nataha saa 8 nzataha saa 8:10. Ngewe uwo muntu ntabwo yaba inshuti yanjye, kubera ko uyu muntu hari ikintu yitwaje cyitwa ngo uburinganire, ibintu byose byabaye 50-50. Niba wanyweye imitsingi nanjye ndanywa indi mitsingi, nimba watashye saa 8 nanjye ejo nzataha saa 8. Ibintu byose byabaye kugabana. Ntago umugore akiri mutima w'urugo. Ariko ndashimira Imana ko abagore benshi uyu munsi bafite imitekerereze nk'iya Mpano Good, bafite n'imitekerereze nk'iy'abandi bagore, bazi ko umugore ari umunyarukundo, umugore ari umunyempuhwe, umugore ari umunyembabazi, umugore ari mutima w'urugo, akamenya inshingano ze. Aba bagore rero ndabahamagaye nimuze kuri Mama Mignone Official, tugire ibyo tuganira, tugire n'ibyo tubwira bagenzi bacu bamaze guta umurongo, bazi ko kubaka urugo ari kurwubakira mu kabari, ari ukurwubakira ku musozi, ari ukujya kuri social media ukirirwa uvuga ngo umugabo wanjye ibi bintu ntiyari azi kugira gutya na uyu munsi. Niko reka manze nkubaze, umugore ujya ku karubanda agatangira kuvuga amakosa y'umugabo we amutaranga buri kimwe cyose, umufata ute? Urakoze. Umugore ugiye ku karubanda akavuga umugabo we, urumva ko waba yatatiriye inshingano y'urugo n'icyubahiro cy'umugabo aba yagishyize hanze. Ariko se nanjye mbajije nsubiye inyuma, kubera icyo umugabo aba ari we ukeneye kugira ngo ari we usigase. Yego urugo ni umugore, ariko n'umugore ntiyavuga umugabo atabanje kuvuga. Kuki umugabo we nimba abonye ko ufite ikibazo wowe madamu, akagenda akicarira abagore bagenzi bawe akababwira ngo umugore ntazi gutanga keya, umugore ateka ibiryo akabishiriza, umugore yatetse umunyu mwinshi,
ese we nimba gukunda by'ukuri ari byo mvuga ku rukundo mbona rwanze we katakwegera ati madamu naranabonye numva ko nta nubwo byemewe ko umubyeyi abwira umugore n'aba bana bari kumva kuko babana bakura bumva ko se na nyina bafitanye ibibazo bikabakuramo. Ese none kugira umugore yubaha umugabo wese ubigiramo uruhare. Iyo umugore akoze ikosa ni ngombwa ko umugabo ajya kubwira abandi bagore ngo umugore wanjye bimeze gutya na gutya. Icyo kibazo nacyo reka kantu ngasobanureho. Gasobanure mpano. Buriya hari ikintu cyitwa mpangara ngo hangare. Wow. Urugo rwajemo mpangara ngo hangare. Ubundi umwe yadaciye uri umunyabwenge sheri. Bugufi. Urwo rugo nyine ntabwo rwashoboka. Yego. Kuko buriya nubwo navuze ngo urugo rwubakwa na mbabarira twongeraho guca bugufi kandi mbabarira nyine no kugira imbabazi bituma kuko nk'abagore bagira amakosa menshi. Umugore ateka umunyu mwinshi abagore Bibiliya iravuga ngo abagore ni inzabya zoroshye. Umugabo ashobora kukwiyenzaho ukamubwira ibintu 7 cyangwa 15 kuko abagore bihutira kuvuga no kwakira. Abagore tugira amagambo 100,000 ngahe kandi bakaza kugaruka mbere. Yego. Nibo bagaruka mbere kandi iyo bagarutse mbere bagaruka bashinja abagabo. Umugabo ati ntiwantutse ngo ndi igicucu. Utinyuke umwira ngo ndi ikigoryi hagati y'abana. Umugore rero akunda kubaho yigaya. Ko turabanyane uko byagenda kose myo nabwiye mwikitwaza uburinganire. Turabanyantege nkeya. Ahubwo wige gutuza. Nongere mbwira abagore bajya basaka abagabo. Hari abagore basaka abagabo bakabatwara amafaranga ukabona umugabo wawe arakubiswe ariko ari wowe umukubitishije. Urugero umugabo agiye mu kabari anywereye ahantu afite amafaranga mu ikofi kandi yavuye mu rugo wamusatsi aranabishyuye. Amafaranga baramugaruriye arayacyuye. Ageze mu rugo ubonye yasinzire uhise ukora mu ikofi amafaranga urayatwaye. Mu gitondo igihe ubwenge bugarukiye ati wa mugore ntangarurire. Ukabona umugabo wawe agiye kurwana mu kabari batashye noneho impanga ipfutse. Mu by'ukuri mwabadamu nke denzeho iki kintu ufite umugabo inzoga zananiye kureka cyangwa zananiye kujera. Ntabwo igisubizo ari uko umutuka cyangwa umutonganya cyangwa umucyurira cyangwa umwereka ko ari umuntu udafite imibare. Muganirize ariko ubundi mwababyeyi niki cyabaciyeho umuco wo kwicara ngo mutumire abatware banyu. Umugabo no guhurira ku meza umugaburira ujya mu buriri uryama. Wamwandikiye na SMS umwati cyangwa umwati sheri uyu munsi ndashaka ko tugana akantu keza nkubwiye. Wamara gutegura akakubwira ati ngaho jya mbere madame n'icyo ushaka kumbwira. Hamwe ati nge ndibona ingengo y'imari yacu uri gusubira inyuma. Cyangwa ndi kubona nta kantu keza nabonye ahandi twakora. Ako kanya umugabo asahita avuga ati burya mfite umugore utekereza gutya. Yego. Mfite umugore ushobora kurebera urugo rwanjye. Igituma rero mama wacu Vesina bivuga duherutse gukorana ikiganiro ari guhakana ko urukundo rutabaho. Nanjye numva ari muri topiti iyo ndiho kuko urukundo rwibaza ibibazo byinshi. Buri hari n'abantu bafite ibikomere. Hari imiryango dufite yakoze divorce uvuga ati niba umugabo nkoze ikosa aho ari bufatira icupa ntaramane. Niba tugiranye ikibazo mu cyumba ajye kukibwira nyina kandi abo bagabo turabafite. Baganiriza ba mama wabo baganira n'abashiki babo ugasanga urugo ngo kuko umuntu yarukize hanze umukobwa wamukuye w'abandi nguraje umugenzi uko ushaka umutegekesha umuryango. No ako kantu bagabo mu nkurikiye namwe mukarebeho mugakosora. Urugo n'urw'abantu babiri ndetse n'undi wa gatatu cyangwa 4 5 bitewe n'uko Imana ibahaye umwandu uva ku Mana ari rwo rubyaro. Urakoze cyane mpano gudu. Turi kugana ku musozo aka kantu murakoze cyane. Tuganiriye ibintu byiza kandi byinshi buriya badukurikiye ntekereza ko bumvishije. Iki kintu cyo kuvuga ngo umugore arajya ku karubanda avuga iby'urugo rwe nawe ujya ku karubanda akavuga iby'urugo rwe cyangwa akabishyira mama we. Dore ko abagabo bakunda ba mama wabo, abahungu nkunda kubivuga ko bakunda ba mama wabo cyane. Twese ibyo turabizi. Gato hari n'akandi kantu kababaza kashegesha abantu mu ngo. Ukabona umugore azanye abantu 3 bavindimwe mu rugo.
yego cyangwa ukabona umugabo azanye imiryango y'iwabo akumva ko ngo kuko mfite akazi ngo umugore ntakafite ngo ninjye uba wabikoreye barumuna banjye ndeka nkubwire icyo ni ikintu gisenya urugo bituma umugore atabohoka bituma umugore atisaza yemwe yagira no mu buriri ntiyisanzure kuko azi ko hari inkumi n'abasore bamuryamiye mu rugo ako kantu ntabwo mbabujije ngo ntimugafatanye cyangwa ntimugafashe imiryango muvukamo ariko muzakarebeho ni akantu gatuma imiryango izikinjirira umugore wawe ndetse ikaba yanamusuzugura yitwaje ko ako kanya adafite akazi wa mudamu we nawe ni ikintu gituma bene nyoko baza bagasuzugura umugabo cyangwa bene nyina bahagenda kubera yuko ari wowe ufite akazi utwo tuntu muzadukosore gufasha umuryango si ukuza ngo ube mu rugo murakoze cyane tugera ku musozo rero twagira ngo tubashimire mwese abadukurikiye tuvuga ngo ingo zanyu nimureke kuzishyira ku karubanda wa mugabo we wifata umugore wawe ngo uze kumwandagaza kuko hari umunsi mwakundanye ntimwabizana ku karubanda umunsi mwari muri mu rukundo muri kubwirana na sheri ishusho ntabwo mwigeze mujya hariya ku karubanda ngo mubivuge kubera iki uyu munsi mwitanye bashirira amenyo akaba aribwo mubizana ku karubanda ahubwo aho kugira ngo mubizane ku karubanda nimujye hariya mwicare muganire ndetse musabane imbabazi nimubona mwebwe mutabishoboye nimuhamagara abakuru b'umuryango nimuhamagara abakuru b'itorero simbabwiye ngo muhamagare benshi uhamagare wa wundi ubona ko ari inyangamugayo wa wundi wizeye wa wundi uzagufasha kubaka aho kugira ngo uhamagare uzagufasha gusenya turabashimiye rero abakunzi bacu narindi n'aba babyeyi babagejejeho ibintu byinshi kandi twizeye ko n'ubutaha nitubatumira muzagaruka ndabashimiye cyane nanjye ndabakunda nkunda kubana n'abantu bafite ubwenge nkunda kubana n'abantu bafite umuco namwe mwese abandi bafite umuco nimuhamagare kuri Mama Mignone Official twungurana ibitekerezo weho wahuye n'igikomere icyo ari cyo cyose weho uri mu rugamba rungana gute nimuhamagare Mama Mignone kuri 0788 266 832 ntanga ubujyanama haba ku ngo haba ku bibazo bitandukanye Imana iduhana umugisha ibiganiro byacu nakagaruka ciao ciao